what's up? My people, how are you now? My name is Kabera from Rwanda and here is International Cinema Service. I'm a programmer of Panisha. No, ni Ruti. Iyo mugabo yita Ruti, nta sono ufite. Ariko wowe na Junior yita. Mwese mwiyise bagite. Ariko se abafite abana n'abagore yita ibiti gute. Ariko ibyo tubyihore. Ubundi indirimbo wasohoye yanunguye cyane. Kunzi ko wariri wasohoraga indirimbo nziza z'umuco wa Kinyarwanda. None reba zira ndirimbo zawe, usanzemo ibintu bitari byiza. Walai, no, walai. Ariko umuntu w'umugabo yiyita ibiti gute. Nimara muri abasazi, nzanabajyana mu ishyamba. Ariko ubundi reka nkubwire ikibazo kintu kimwe. Uri iki muri make? Ndi umusore w'intore cyane. Aca we, intore ingiyi ibanywa se? Ibanywa. Ariko reka nkubwire. Ndabitekerejeho neza. Nsanze ari ya ntore baba bagira gutya. Ni byiza kubona umusore mwiza nkawe akorera igihugu. Ubundi se bya gakondo bifata gute? Muri injyana nyita leader. Mbega gasore kiyumva ngongo iki? Turadome 25 fuye twa subscribe kuri YouTube. Uko turimo turakoshya ngo legend talk. Ariko se ubundi ibyo ngibyo reka tubicumbikire aho ngaho. Nanjye namaze kuba icyamamare kirenze kuko mu video yose nasohoye maze kuba icyamamare. Ariko ngaho gira ikintu nsaba, usaba icyamamare umve ko kibikwemerera. Ni ikihe? Nekanje nzinkwakure. Yizere ko amategeko kwirinda covid 19 uyazi. Irya mbere, guhanera na mugenzi wawe iyo muri ahantu hari abantu benshi. Irya kabiri, kwambara agapfukamunwa neza. Irya gatatu, gukaraba amazi meza ndetse n'isabune. Irya kane, utayambirana na mugenzi wawe. Ubu bw'insabu byose ntabwo bikunze. Ihangane. Ari byiza kunsuhuza, ariko amategeko n'amabwiriza aratugonze. Ariko se niba uri intore nyayo ubundi baguha iki? Nanjye ng'inkoni yanjye tugenda gukorera igihugu. Guys, mwakoze kuri ino video. Video change indirimbo bita cyane ya Ruti Joel. Agasana abagabo bita ba Ruti ujya binancanga. So guys, rero umusore kuri platform ziwe ni Ruti Joel ufashe kuri YouTube mu muremere. Ni indirimbo imaze iminsi mike cyane, nta n'icyumweru kiragira mu muremere. Mumara kumuremera muhita mugaruka kuri Kamera series. Ikintu cya mbere, like, comment and share. So guys, rero iki ni ikintu mutibagirwa, remember to subscribe. Kanisa wabona kuruta k'umutuku, nyamara kugakanda wabona utuburo dutatu akari hejuru kariho oru bari kumukanda. Buri video yacu yose izajya isohoka muzajya mubibona mu murabyo. So guys, turi kumwe. Ari byiza kunsuhuza, ariko amategeko n'amabwiriza aratugonze. Ariko se niburi intore nyayo, ariko se niburi intore nyayo ubundi baguha iki? Nanjye ng'inkoni yanjye tugende gukorera igihugu.